Inteko rusange yarihuje urubyiruko rugera ku 180 ruhagarariye abandi mu mirenge 19 n'utugari by'akarere ka Gakenke. Urubyiruko rwayitabiriye mu gihe cy'iminsi ibiri rukaba rwarafashe umwanya wo gusesengurira hamwe cy'urubyiruko rusabwa kugira ngo rwiteze imbere kandi rutangire umusanzu ufatika mu kubaka u Rwanda baruganisha ku kwigira. Bamwe mu baganira Radio Rwanda mu isoko ry'inteko rusange bakaba bemeza ko bahungukiye byinshi ku buryo bagiye kurushaho kunoza icyerekezo cy'ubuzima bwabo. Baragaruka ku byo basabwa mu rugamba rwo guharanira kwigira n'uburyo kwiharika ari intango yo kwiteza imbere. Urubyiruko rwariharika rugahinga, abahinga ibirayi bakabihinga, abahinga ikawa bakazihinga, agahinga imbuto bakazihinga ndetse n'aborora. Ntabwo waba uri umwana w'urubyiruko ufite imbaraga ngo uzakenera isabune utegereze ko ababyeyi bayiguha. Ariyo mpamvu twasanze ko buri mwana yagombye kujya yiharika. Agaciro kanjye ubundi agaciro kanjye ni ibikorwa umuntu aba agomba gukora bikamuhesha agaciro. Niba umusubiza inyuma nta gukora mu mifuka, nta guhoroteza amaboko ababyeyi ngo bazamikina iki. Umuyobozi w'akarere ka Gakenke wungirije ushinzwe imibereho myiza bwa Ntakirutimana Zephirine yasabye urubyiruko kurushaho kumva ko arirwo mbaraga z'igihugu zikomeye, igihugu gikesha ejo hazaza. Yabashishikarije kurushaho guhuza imbaraga, kubaka amakoperative bahurizamo ibitekerezo byabo no kwita ku micungire yayo kugira ngo barusheho gutera imbere koko. Mu kiganiro na Radio Rwanda akaba yemeza ko bahamagaye urubyiruko bagira ngo barusheho kurufasha kunoza icyerekezo cy'ubuzima bw'ejo hazaza. Urubyiruko rwashoje inteko rusange rwiyemeje gukora cyane no kwirwanaho duhereye ku bitekerezo byabo byiza. Iyo umuntu afite ibitekerezo akaba afite imbaraga, nta mpamvu yavuga ko agomba kuba umukene ngo kuko nta gishobora afite, kuko nta muterankunga abonye, ahubwo nawe ubwe ashobora kwishakamo igisubizo nk'intore. Umunyamabanga wa muri Minisiteri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga mu isakazabumenyi n'itumanaho Rosemary Imbabazi niwe washoje inteko rusange. Yibukije urubyiruko ko kwigira ku Rwanda kuri mu maboko yarwo, kandi ko iyo bavuze iterambere ry'igihugu baba batekereza urubyiruko. Arabashishikariza gukomera ku gaciro kabo no kwigira babinyujije mu kwiharika no kwihangira imirimo badahanze amaso Leta. Icya mbere ni urubyiruko rwose aho ruri kugira akantu k'umwihariko, ibyo bituma bateza imbere cyangwa batangira processes yo kwigira. Ni muri rwego rwo kwigira rero tuvuga iyo arangije kumenya kwiharika n'indi terambere ryose yagira. Ari n'umukozi wa Leta agomba no kugira k'umwihariko, ayo nawe umunyamakuru ugomba kugira k'umwihariko kawe. Urugiriko rwari rwitabiriye inteko rusange rwiyemeje gukomera ku gaciro karwo no guharanira ku bishema ry'igihugu. Rwasabwa ariko gukora cyane no guhanga udushya mu buryo buganisha ku kuvugurura imibereho y'Abanyarwanda. Urugiriko rwashishikarijwe kandi gukomera ku ihame ryo kuzamura abasigaye inyuma rubinyujije mu kubaremera, aho rwibukirwe ko iterambere ridashingiye ku muco ritaramba. Dushimeje d'office au renfort Gakenke.